turabasuhuza abadukurikiye tukaba tunabifuriza ikaze muri iki kiganiro cyacu, ikiganiro cyateguwe n'umuryango wacu wa JCI Rwanda, akaba ari umuryango w'urubyiruko uharanira iterambere rirambye. Uyu munsi tukaba turi buganire ku nsanganyamatsiko, iyo nsanganyamatsiko akaba ari imirire n'ibonezamirire mu buryo bwo kongera ubudahangarwa bw'umubiri. Ariko ntabwo ari cyo cyonyine turi buganire, tukaba turi buganire no ku myitwarire twafata kugira ngo dukomeze kongera ubudahangarwa bw'umubiri wacu. Uyu munsi muri studio nkaba ndi kumwe na mugenzi wanjye Gloria, nkaba namuhereza ijambo akivuga nawe. Murakoze cyane Yvon Gatoto, amazina yanjye ni Ishimwe Luce Gloria. Mu buzima busanzwe nkaba ndi umuhanzi w'inyubako n'imijyi mu muryango wa JCI Rwanda. Nari umuyobozi wayo umwaka ushize wa 2019. Uyu mwaka nkaba mpagarariye umugabane wa Afrika muri JCI Foundation ku rwego rw'isi. Umuryango wa JCI ni umuryango uharanira iterambere n'impinduka nziza ku isi. Uyu munsi tukaba twifuje kubasangiza bimwe mu bitekerezo byavuye mu banyamuryango. Nkaba nasaba Yvon akababwira abatumire bacu. Murakoze cyane Gloria, murakoze no kutwibwira. Nkaba nshaka kwakira abashyitsi dufite uyu munsi turi buganire kuri insanganyamatsiko. Duhereye ku bumoso bwanjye hari Madame Anastasie Mukakayumba, akaba ari inzobere mu ibonezamirire, akaba anafite ivuriro mbonezamirire riherereye mu karere ka Kicukiro no mu murenge wa Kicukiro. Madame Anastasie, tubahaye ikaze muri iki kiganiro. Murakoze cyane. Tugiye iburyo bwanjye akaba n'iburyo bwa Gloria, hakaba hari Fidence Iragena, akaba ari umuyobozi w'ikigo cyitwa Kenpic, nk'uko bigaragara hariya. Akaba ari ikigo kibasha kugeza ibiribwa ku bantu binyuze mu buryo buri bwa tekinoloji, aribwo twabashije no kubona muri iki gihe cya COVID, aho abantu batarinda kugera ku isoko ahubwo bakabona ibiribwa bibasanze iwabo. Ikaze mu kiganiro Fidence. Murakoze cyane. Okay. Mbere yuko dukomeza ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi, turashaka kubasangizaho ibitekerezo byaturutse, akaba ari mu muryango wacu ari wo nyoboye JCI Rwanda. Nkaba nifuzaga yuko Gloria yabasha kubabwira impamvu y'iki kiganiro n'ibitekerezo twagize kugira ngo tubashe kugera kuri iyi nsanganyamatsiko y'uyu munsi. Murakoze Yvon. Kino gitekerezo cyahereye mu biganiro na Fidence bitewe n'iki. Murabona muri bino bihe duhanganye n'ibintu byinshi by'amavirisi, amabakiteri mu buzima busanzwe. Ikiganiro cyatangiye dutekereza mu gihe nk'umuntu bamubwiye ko yaba yanduye nka coronavirus, ikintu cya mbere aheraho ni ugushakisha kuri mudasobwa, muri Google, ni iki nafungura kugira umubiri wanjye urwaneho. Ariko tukabona ko ari ibintu abantu bose bakagombye kumenya, kuko ntabwo ari coronavirus gusa, hari n'izindi ndwara ziturutse kuri za bagiteri cyangwa izindi virusi. Imirire igira uruhare rukomeye cyane mu kwirinda, ikanagira n'uruhare rukomeye cyane mu gihe bibaye ngombwa ko ufata imiti cyangwa ubundi buvuzi. Imirire ni umuti wa mbere. Mu biganiro twagiranye rero hari kugira ngo twifashishe imirire tuyiganireho, ariko twe kubwimisha hagati yacu n'abandi bose bakeneye amakuru bayabone. Ufatiraho rero uhamagara la Pervenche, arabyubahiriza kugira ngo adufashe kumva neza mu mirire ni icyo abantu bagombye kubona, ni ibiki dufite mu Rwanda dushobora kwifashisha
noneho tubigeze ku banyarwanda bose n'abandi bose babikeneye. Tubashe ku ntego, Madame Anastasie, nakubaza ikibazo cya mbere, ati iyo turiho turavuga ku budahangarwa bw'umubiri, ni iki abadukurikiye wabasangiza kugira ngo bamenye neza ubudahangarwa bw'umubiri mbere y'uko tuvuga imirire, uburyo bufasha ubudahangarwa kwiyongera? Murakoze cyane, nibyo koko Iva, tuvuga kubaka ubudahangarwa umuntu ashobora kwibaza wenda se ni ukuba twashaka ibintu byaduporoteje hano imbere. Ntabwo ubudahangarwa bw'umubiri ari uko nguko bumeze. Ni ukuvuga ngo ubudahangarwa bw'umubiri ni urwunge rw'amaserire n'ingirangingo z'umubiri zitandukanye zishinzwe kurinda umubiri wacu ibishobora kuwangiza biturutse hanze yawo, cyane cyane harimo za virusi, harimo za bagiteri, ibyo byose bishobora gutera ama-infection atandukanye. Ubwo budahangarwa bw'umubiri wacu rero turabuvukana muri rusange, bukagenda bwiyongera uko umuntu agenda akura. Ubushobora burigenga ariko kandi buri adaptative, ni ukuvuga ngo bufite ubushobozi buri plastique cyangwa buri elastique, bubasha kwiyadabuta kugendana n'ibihe umubiri urimo. Uko umubiri wacu ugenda uhura n'ibiwangiza bitandukanye, niko ubudahangarwa bw'umubiri wacu burushaho kugenda bukura cyane. Atari mikorobe gusa buhura nabwo, kuko ubudahangarwa bushobora kwibasirwa nanone n'ibirebana n'ikirere, les agents de l'environnement zitandukanye zishobora kwangiza ubudahangarwa bwacu. Uko rero tugenda duhura n'ibintu bigoye, ubwo umubiri wacu ufite ubushobozi bwo kongera ubwo budahangarwa. Ariko kugira ngo umubiri ushobore gukora icyo kintu, hagomba kuboneka nabo ibikoresho ukoresha kugira ngo ushobore kubwubaka. Umuntu abivuze mu magambo yumvikana cyane, ubwirinzi bw'umubiri wacu cyangwa ubudahangarwa bwawo ntabwo butandukanye n'ubwirinzi tubona busanzwe muri rusange bugaragara. Kuvuga ngo abasirikare, abantu batandukanye bashinzwe kurinda umutekano w'abantu, uko bagenda barushana imbaraga, uko bagenda barutana ubushobozi, buriya no mu mubiri wacu niko bimeze. Muzumva ko harimo amaserire bita lymphocyte T, muzumva CD4, CD4, murazumva ni nyinshi cyane. Hagiye harimo, nk'uko mubona, kategori zitandukanye muri systeme yo kwirinda isanzwe, n'umubiri wacu niko biba bimeze. Rero iyo akantu gatoya gakomye, ujya kubona niba hari nk'impanuka ibaye cyangwa se hari abagizi ba nabi babonetse, ubona ko hahita ujya kubona ukabona polisi irahageze. Ntabwo tubona abasirikari akenshi, tutatubona polisi. Niba ari igisambo tubona polisi, ariko hari igihe biba ngombwa ko abasirikare ari bo bajya ku gikorwa runaka cyo kurinda umutekano w'igihugu cyacu. Rero uko batandukanye mu bushobozi no kuba ibyo bibasira cyangwa nabo bagomba guhangana nabo bitewe n'imbaraga n'ubumenyi bafite, n'umubiri wacu niko umeze. Rero nk'uko abasirikare n'abandi barinda umutekano bagira entraînement zitandukanye, amasomo atandukanye kugira ngo bashobore gukora ibyo bintu neza, n'umubiri wacu hari ibyo ukenera kugira ngo ubudahangarwa bwacu bube ari ubudahangarwa bumeze neza. Njyewe naho ndibaza, harya twaba tuzi ibiribwa twaba dukeneye kugira ngo tubashe kugira ubudahangarwa buzima, cyangwa navuga ubudahangarwa bw'umubiri bufashe. Nashaka nyine tubanze tuganire mbere yuko tubaza inzobere yacu twazanye uyu munsi, kugira ngo tubashe kumenya ni ibiki dufite hano, ni ibiki dusanzwe tuzi. Wenda nihereyeho nkanjye, navuga yuko cyane cyane nko gufata imbuto ni kimwe mu bintu nzi yuko njya numva mu bumenyi bwanjye bukeya mu bijyanye n'ibiribwa. Ni ikintu nsanzwe nzi yuko abantu batangaho nk'impanuro zo gufata kugira ngo tubashe kongera ubudahangarwa. Za legume nacyo ni ikintu kimwe nzi. Wenda njye maze kumva tangawizi, numva za karoti, epinard, indimu, ibintu bitanu.
atari mu byo tuvuze. nk'uko pe soja okay soja ko ni poroteyine ikomoka ku bihingwa itava mu nyamaswa. Ikindi bavuga imbuto 5 n'imboga 5, so ibyo nafata byose mu mbuto 5 cyangwa mu mboga 5 numva byaba ari mix nziza, ariko ibintu byinshi mwavuze ntabwo mbona aho nahera. maze kuvuga biki, ariko maze kumva ko hari ibirungo bikomeye cyane mu gufasha ubudahangarwa bw'umubiri, nk'urusenda na kurkuma. kurkuma okay kurkuma murayizi? wenda kwera njye ntayo nzi Ni ikirungo mu ndimi gisa z'amahanga nk'igifaransa cyitwa ngo iki? mu cyongereza mu gifaransa ni curcuma. Curcuma okay mu cyongereza bavuga turmeric. Turmeric okay Turmeric powder. Okay, turmeric powder. hari n'ibyo bita poivre de cayenne, n'urusenda. urusenda nabwo ruri mu Piment de Cayenne. Okay, wenda twagaruka ku nzobere yacu dufite uyu munsi Madame Anastasie, wadufasha kudukura mu rujijo. Urabona yuko twavuze byinshi, ariko buriya wenda watubwira ubijyanye nk'umuntu ufitemo ubuzobere kandi wanabyize, watubwira ni gute kuri ibyo bintu umuntu yabifata, ni ibiki byangombwa kugira ngo tubashe gukomeza ku ngingo y'uyu munsi. Yego, murakoze. Numvishije ibyo mwavuze ahubwo murabizi, sinzi ahubwo icyo ngiye kuvuga. Twafata mu ngero zingana gute, twayihuza gute, n'ibihe wafatanya n'ibindi, ibihe utajyana n'ibindi, watuha. Yego, mwabivuze byinshi. Gloria yavuze indimu, avuga orange. Ibyo biba mu muryango w'ibiribwa bita ibisandimu, bikunda kuba bikungahaye cyane kuri vitamine C. Rero bizwiho kuzamura, kuba bifitemo ibinyabutabire bitandukanye uretse vitamine C, byo kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri wacu. Muri rusange abantu batemerewe gukoresha indimu ni abantu bafite ikibazo cy'amaraso, iyo bakomeretse amaraso yabo adahagarara vuba, donc problème de coagulation. Abo kuko iyi ndimu ituma amaraso yihuta, ntabwo ari byiza yuko abo bantu bayikoresha. Ariko muri rusange abantu bose indimu bayikoresha, uretse ababa bafite uburwayi, wenda hari ababa barwaye igifu yafata indimu akumva imuryamo, ariko muri rusange indimu na oranje ni ibintu abantu bose bakoresha, kandi ni ibintu biboneka, ndetse n'igiciro cyabyo ntabwo ari igiciro umuntu wese atakwigondera. Rero ni ibintu bishobora kuboneka. Ikindi twavuga ni tungurusumu. Tungurusumu nayo iba mu birungo abantu bakoresha, ariko kandi hari uburyo tuba tubifata nabi, cyangwa se tukabirenza urugero, cyangwa tukabikoresha nabi. Tungurusumu abantu benshi bakunda kuyifata babanje kuyiteka, bakayicanira mu mavuta rwose igahumura, bakarya bakumva ko bariye tungurusumu. Ariko nk'umuntu ushaka kubaka ubudahangarwa bw'umubiri we, ntabwo arya tungurusumu itetse, igomba kuribwa ari mbisi. Nibura abantu bakuze bafata intete, turiya tuntu umuntu avungura 3 kugeza kuri 5, bikaba byiza kuturya mu gitondo cyangwa saa sita, kubera ko harimo ibinyabutabire bituma umubiri w'umuntu uba maso cyane, si byiza kubikoresha nijoro. Ikindi tungurusumu ifasha umubiri kuzamura ubudahangarwa nyine, ariko hari abantu batemerewe kuyikoresha. Abantu batemerewe kurikoresha harimo abana bari hasi y'imyaka 5, harimo abagore bonsa, abagore batwite, harimo kandi n'abantu bafite nyine ikibazo cy'amaraso igihe bakomeretse atinda kuvura. Abo bantu rero ntabwo bayikoresha. Ariko nibura n'ikiribwa, n'ikirungo tuzi cyakoreshwa n'abantu bose hano mu Rwanda, kandi buri wese ku bushobozi bwe yabasha kukibona. Harimo kandi inanasi, harimo beterave, harimo karoti,
muri rusange abantu bose bemerewe gukoresha karoti cyane cyane ikaribwa ari mbisi. Abantu batayikoresha akenshi abadiyabetike tubabwira ko kurya karoti zitetse atari byiza kuko zongera isukari, ariko karoti mbisi umuntu wese yemerewe kuyikoresha, ndetse buriya ji ya karoti mbisi n'abana bato bashobora kuyinywa. Iri mu bintu wakoresha utangira guha umwana wawe igaburo rya mbere ryo kumwigisha kurya, kuko yo ituma amenyo amagufa bikomera ku bana batoya. Ikindi harimo kokombure. Kokombure nayo ni imboga abanyarwanda bamaze kumenyera, nazo kandi zigomba gukoreshwa neza. Akenshi abantu benshi muzabona ko barya kokombure ari mbisi. Kokombure iyo ari mbisi ntabwo umubiri wacu uyasimira neza, c'est pas bien asimilé. Igomba kubanza kunyuzwa mu mazi ashyushye, ibyo bita blanchir, kugira ngo twongere ubushobozi bwayo bwo kunyunyuzwa mu rura. Donc iyo ari mbisi ntabwo inyunyuzwa neza. Twayihase cyangwa tutayihase? Ni ukuvuga umuntu arazifata akazoza ukazishyira muri kive, tugasukamo amazi abize, ugategereza nk'iminota 3 kugeza kuri 5, ubundi ukazivanamo ukazihata ukajya wazikoresha. Kimwe n'urunyanya. Inyanya nazo ziri mu biribwa byatoranyijwe mu byo abantu bakwifashisha bakoresha cyane mu gihe nk'iki ngiki, kuko narwo ruziho kongera ubudahangarwa ndetse no kurinda kanseri zitandukanye nk'iya prostate ndetse na kanseri yo mu muhogo. Zikoreshwa nazo akenshi nabi. Abantu benshi barya inyanya mbisi. Barya inyanya mbisi nibyo muri salade. Donc inyanya mbisi akenshi nazo ntago umubiri unyunyuza neza substance active cyangwa ikinyabutabire gikomeye gituma turya inyanya cyitwa lycopene, ari nacyo gituma zigira ririya bara ry'umutuku. Akenshi lycopene mu nyanya mbisi iba iri ku gipimo cyo hasi. Haba hakenewe ko inyanya zinyuzwa ku muriro mukeya, hamwe kandi zikaba ziri kumwe n'amavuta kugira ngo hongerwe uburyo bwayo bwo kunyunyuzwa, nuko icyo bita biodisponibilité. Ikindi nanone inyanya bagomba kubanza kuzihata, kuko akenshi ntabwo abahinzi bacu benshi ntabwo baramenya gukoresha neza imiti yica udukoko. Igihe bayikoresheje hagomba guca umwanya unganite, iminsi inganite kugira ngo bazisarure, ku buryo no mu isoko tugeraho tukabona inyanya ziriho ditane ziteyeho imiti inyuma, cyangwa bashyizeho amafu kugira ngo berekane ko ari umuti. Uriya muti rero, kumva ko umuti wagombye kugera mu isoko uri ku runyanya deja ni ikibazo. Inyanya rero bagomba kuzihata. Kuzoza umuntu azi ko aba yazogeje biba byarangiye, ariko iriya miti akenshi ni ama organophosphore, ntabwo apfa kuva ku bintu bateyemo, ajya muri icyo kintu akaba absorbe agakoreshwa, ni nako yabasha kukirinda. Ariko hari iminsi yagenwe kigomba kuba cyamaze, bwa burozi bwamaze gushiramo kugira ngo abantu basarure. Rero akenshi ziriya produit ziguma cyane mu gashishwa k'inyuma. C'est la bonne raison yo kubanza guhata inyanya mbere ko tuzikoresha. N'izindi mbuto rero yego ntituzinjiremo imbere cyane, ariko tukazikuraho karagashishwa k'inyuma. Hari n'abasukamo amazi ashyushye barangiza bakazitonora, hanyuma bakabona kuzikira kuri salade. Akenshi rero hari igihe abantu bayikoresha wenda ntibagere ku ntego. Donc hari igihe tuba twakoze neza tugahitamo ibiribwa byiza tukanabirya rwose ku gipimo gikwiriye, ariko kandi ayo makuru ugasanga kuba umuntu atayafite byatumye umubiri utabona bya bintu ku rugero rwayo. Ikibazo nari mfite jewe kuri izo nyanya cyangwa kokombure twanyujije mu mazi ashushe, yaba ikimeze kwa kundi irikoka hanyuma inyanya kuko bahora bavuga ngo harimo acidité nyinshi nko ku bantu barwaye igifu. La tomate iri acide muri propriété iyo yumva, ariko ka irarive dans l'estomac igira effet bayita amphotere, donc imodera base ikanamodera acidité. C'est comme le citron aussi. Donc bikaje ça comme hydroxyde d'aluminium cyangwa de magnésium. Donc ziba conjugué
n'ibinyabutabire byo mu gifu ku buryo ntabwo ari kenshi abantu barwaye igifu babuzwa kurya inyanya c'est pas agressif. citron ni kimwe citrose abantu benshi barwaye acide nyinshi bavuga ko iyo bafashe indimu bibarya c'est psychologique. Iyo umaze kumubwira ko ahubwo indimu imanura acidité akajya agenda ayifata gahoro gahoro safi n'ikarukorana. wenda nanjye nakubaza nyuma y'ibyo Flora yamaze kuvuga hari n'abantu bisanzwe mbibona nk'abantu badashaka gukoresha isukari kubera bababwiye ko isukari atari nziza bagakoresha nk'ubuki. Abo bantu ese ubuki yego ni bwiza cyangwa ni bubi, ni bande babufata? Kuko nyamubona yuko hari abantu babufata mu rujijo, wenda njye nuko ufite ubumenyi buke wabikomozaho wowe n'inzobere. Ubuki rero ntabwo abantu bose bemerewe kubukoresha. Hari abantu batemerewe, harimo abana batoya bari hasi y'umwaka, kubera ko nubwo ubuki muri rusange ari produit itakunze kugaragaramo amabakiteri cyangwa za mikorobe buriya muri rusange, hari igihe ashobora kubamo ibyo bita clostridium bitewe n'aho inzuki zahora. Bikaba rero ari initoxi infection ikomeye ku bana batoya, ishobora no kuba yabica, ndetse ni nayo mpamvu babuza abagore batwite gukoresha ubuki kuko bishobora kuba byateza icyo kibazo. Abantu barwaye diyabete nabo ntabwo bemerewe gukoresha ubuki, kereka gusa igihe yaba yagize isukari iri hasi cyane, ariko ubundi abarwayi ba diyabete nabo ntabwo bakoresha ubuki. Ikindi ubuki abantu barabunywa ku buryo babufata mu kigero cy'ikirenga, bakumva ko ari ibintu by'umwimerere, umuntu wese yabukoresha akabukoresha ku rugero ashaka, akamuri ku na 5 ku munsi. Ubuki ni isukari y'umwimerere n'ibyo, ariko ijya mu maraso cyane. Bavuga ko ifite ibyo bita index glycemique iri kuri 90%. Uvuga ngo ni ikiribwa iyo tugifashe kinaniza pancreas yacu cyane, niyo mpamvu urwagashya rwacu cyane, niyo mpamvu kigomba gufatwa mu rugero rutoya rushoboka, nibura ku munsi. Ntabwo umuntu yagombye kurenza utuyiko 2 dutoya tw'ubuki. Kandi ubuki ntabwo bagomba kubuteka, nta nubwo bushyirwa mu bintu bishyushye, burangirika cyane ku buryo aho kudufasha ahubwo buba bwagize uburyo bwangirika ku butabire bwabwo, bityo n'umumaro wazaga kutumarira ntibugende neza. Kuba ngo bwa buki duhora dushyira mu cyayi gishyushye, c'est très mauvais. Wumva ko nyine byabishye, nuko uzi ko mu mutwe harimo gusa ko hari ubuki, ariko biba binariye. Ubuki buryoha mu mata gusa, nabwo kandi ubushyiramo amata ari kiyede, cyangwa ukaburya ukayika. Donc umaze nko kwiborosa, hanyuma ukabufata ku kayiko kugira ngo burinde ubuhumekero, cyane cyane abantu barwara asima, igihe urwaye inkorora. Ariko ntabwo ari ukubushyira, hari n'ababushyira ku ziko bigatogota. Hari icyayi cya ginger, nta bagiteri ibamo, nta virusi iba mu ntuza, kereka minerali amazi ya clostridium, ariko ntabwo ari kenshi bibaho. Hari ikindi nifuza ko mwatubwiraho, tangawizi. Ubu twese turimo tunywa tangawizi ku ngufu buri munsi, aho twuzuye icyorezo cya covid. None se tangawizi yo umuntu anyoye nyinshi ntabwo ashobora kumererwa nabi mu mubiri? Birumvikana. Akenshi ku masomo y'ubutabire bakundaga kutubwira ngo nta kintu cyiza kiba ku isi, nta n'ikibi kiba ku isi. Tout est poison et rien n'est poison, ça dépend de la situation. Biterwa n'igihe icyo kintu turi kugikoreshereza cyangwa tugikeneye. Uvuga ngo tangawize ni nziza, ifite ibinyabutabire koko byo gufasha mu kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri wacu, ariko nayo igomba gukoreshwa ku rugero rukwiriye. Urugero rukoreshwa aho rwemewe, nibura bakubwira santimetero imwe ya rizome y'akajumba ka tangawizi igomba kujya muri litiro imwe y'amazi. Akenshi abantu banywa tangawizi kugeza ubwo bumva itwika, n'amarira akagenda akaba arimo kugwa,
biriya bintu bishobora kwangiza igifu, donc bishobora gutera indwara z'igifu ku bantu bayikoresha cyane. Kandi tangawizi buriya ifite contre-indication nyinshi cyangwa se ahantu henshi idakoreshwa, nk'abantu bafite amaraso makeya, bafite anemi ntabwo bakoresha tangawizi, abantu batwite, abantu bonsa, abantu bafite umuvuduko munini w'amaraso n'abarwaye diyabete, kubera ko ibinyabutabire byo muri tangawizi bishobora gukora icyo bita interaction medicamenteuse, bishobora kugabanya uburyo imiyoborezwe y'umuti usanzwe ukoresha kuri buriya burwayi. Rero epui abantu bafite ibiseri gastrique, bafite ibiseri mu gifu, nabo ntabwo bakoresha tangawizi. Rero tous les poisons et les poisons, ça dépend de la situation. Iyo ufite agace ka rhizome ni akangana gutya? Rhizome 1 cm. Okay. ni litiro ry'isi y'amazi ku buryo mbese ntabwo buri kuyumva. Kuyiteka nta kibazo? Ibyiza tangawizi kuyikoresha iri fure, igihe wayikoresheje ari fure ukayirapa. Ikindi gihe iyo ari podre birumvikana ushobora gukora infusion. Izi infusion zirushaho gutuma turengera ibinyabutabire byacu, nubwo guteka bidufasha, hari ibyo bidufasha ariko akenshi biratwangiriza. tugaruke ku mazi duhora dukoresha buri munsi. Baravuga ko amazi ashushe afasha, ari meza kunywa amazi ashushe cyangwa amazi ari mu munyu. Amazi arimo indimu abantu benshi barayakoresha, ni byiza. Ni amazi atuma umubiri wacu uba alkaline, ni ukuvuga ngo utaba acide, kuko iyo umubiri wacu uri acide indwara nyinshi na mikorobe nyinshi zishimira bene iyo pH y'umubiri wacu imeze gutyo. Rero akenshi indimu ifasha kurinda umubiri wacu kuba acide, donc pH acide irayirinda tukagira pH alkaline. Ikindi indimu ifitemo antioxidant nyinshi na vitamine C birinda gusaza imburagihe, birinda stress. Ariko ayo mazi nanone agomba kunyobwa neza, ni ukuvuga ngo nibura indimu igomba gushyirwa muri ayo mazi, soit ari amazi afite ubushyuhe busanzwe cyangwa se amazi ari tiède y'akazuyazi, hanyuma bakayikandira. Ntabwo indimu bayiteka ku ziko, nta nubwo bayishyira mu mazi ashyushye cyane, kugira ngo vitamine C zirimo zitangirika, kuko akenshi iyo bigenze gutyo n'iyo ubinyweye wumva birimo kurura, habayeho oxydation ya vitamine C. Ikindi hari abantu bicara bakumva ko buri gihe mu gitondo yanyweye amazi arimo indimu, saa sita arayafite muri gurude, nimugoroba arayafite. Ntabwo iyo unyweye amazi wongeyemo ikindi kintu ntabwo aba akitwa amazi, aba yabaye ikindi kintu kirimo ibindi binyabutabire, ku buryo ubutabire bw'amazi wongeye ubwa cya kintu byaduhaye ikindi kintu hariya hirya. Kugira ngo rero impyiko zacu zibenefise cyangwa zishimire ibyiza by'amazi, tugomba no kugira igihe cy'umunsi tunywa ariya mazi nta kintu cyongeyemo. Iyo wongeyemo jinja ntabwo ari amazi, ni tizane hariya jinja. Niba washyizemo mate ibyo ntubyite amazi. Ngo tugomba kugira amasaha yo ku munsi dufata biriya bintu birimo indimu cyangwa birimo mate cyangwa tangawizi, ariko ntabwo ari ukubyirizanya umunsi wose ngo uzongere gutyo, birangira uri umuntu utanywa amazi. Hanyuma amazi ashyushye, amazi ashyushye nayo afite uko afasha umubiri mu buryo butandukanye n'amazi afite temperature isanzwe cyangwa amazi akonje, kuko byose biba bikenewe. Nta burozi nta n'ibyiza bibaho, biterwa n'igihe n'icyo bigamije gukoreshwa. Iyo tunyweye amazi ashyushye mu bintu afasha circulation y'amaraso, ikindi agabanya ibinure mu mubiri, cyane cyane ibinure biba biri mu rwungano rwacu rw'ubwonko. Afasha cyane
guhindura imikorere y'imitsi yacu itandukanye. Amazi ashyushye arayifasha, ariko nubwo bimeze gutyo hari abantu badakwiriye kuyakoresha. Abantu bafite anemi, abantu bafite amaraso makeya, abagore batwite, abantu barwaye igifu kirimo ibisebe ntabwo babikoresha. Rero bikaba na byiza ko wafata igihe cy'umunsi cyo kuyanywa niba ari mu gitondo, ariko ntaba ariyo bwiza kunywa uyanywa umunsi wose, kuko ukomeza kuyakoresha cyane nanone usanga wamworohera w'imbere uwo mu gifu, wo mu bura, nanone twararushijeho kusa nk'aho twawogeje cyane tukakarya, bikaba bitari byiza. Okay. Wenda nakubaza ku bindi, twavuze cyane ku mboga, twavuze cyane ku mbuto, hari ibindi bintu wakongeraho wabuze nk'ibiribwa umuntu yabasha gufata kugira ngo yongere immunity yiwe? Birahari byinshi. Twavuga nanone uko imyaka igenda ishira hari ibiribwa bishya tugenda twongera kubona, ndetse biza no mu mico yacu yo kurya. Abantu benshi ubu ngubu bazi ikintu bita chia seeds. Okay, yeah, chia seeds. Ni tw'umukara gatoya abantu bakunda gukoresha. Harimo macadamia barayizi, bazi noix de cajou, bazi amande bakunda kwita almond mu Cyongereza. Hari za puwavuro z'umutuku, puwavuro z'umuhondo, za perisile ni ibirungo, sezame nayo abantu barayikoresha cyane. Ntekereza ko namwe hari na yawurute cyane yawurute bita nature, ibijya kumera nk'ikivuguto, ariko akenshi burya baba bongeyemo ibyo bita amaprobiyotike. Ntekereza ko namwe hari hano hanze mubiziho, hari ibindi namwe mwaba muzi, tugakomeza kugira ngo abaduteze amatwi nabo barushijeho kugira wenda hari n'imboga nayo nzi wenda duhe ku muco wacu wa Kinyarwanda, n'ibyo nakuze mbona turya mu rugo. Hari n'ibyo nsigaye mbona biri ku masoko y'ubu nka za brocoli, ni ibintu tutari tumenyereye mbere, ariko kubera evolution na culture zigenda zitandukanye, zigenda ziza imico itandukanye tugenda twiga, n'ibiryo bigenda biboneka. Hari inkeri zahozeho, ariko ntabwo abantu bajyaga bazifataho cyane. Hari ibindi wenda Clara yakomeza. Navuga utwo bita graine de lin, Nyarwanda sinzi abatwita, mu bitunguru by'umweru, ndabyumva. Mu bwoko bw'amafi muranumva yuko isambaza, izo abandi bita indagara, ko nazo zifasha abasirikare b'umubiri kwirwanaho. Hakaba n'iki kindi navuga, champignon. Ibihumyo, ibihumyo. Fidance, amapome, amapera cyane. Bavuga ko ngo graine, utubuto tw'amapera tugomba kunyura mu rwunganongozi bw'inuma, cyangwa hari nk'inyoni nk'eshatu gusa kugira ngo ushobore kuba rwajya mu butaka rushobora kuzamuka. Usanga amapera rero arahari, yera inaha, ariko ntabwo aboneka cyane mu masoko. Ariko amapome bakora ama experimentation, arabu ifite muri Gishwati, mu Kinigi, ahantu hajya kugira ubuhere buzamuye, ariko no ku isoko ryacu araboneka kandi ava hafi muri Egiputa, ariko ku isoko araboneka byanze bikunze. Ibindi na fraise, hari abantu benshi batajya kujya bazihinga. Kasisi akubwira ntabwo ziboneka. Ariko kuri ibyo by'amapome, Madame Anastasie mwatubwira, hari pome za rouge hari zitukura n'iz'icyatsi, zombi zirafasha ubudahangarwa bw'umubiri cyangwa zifite zikora kimwe. Intervention yazo mu mubiri wacu ni imwe cyangwa ibitandukanye? Haba harimo ikinyuranyo gitoya.
pome y'icyatsi akenshi bifite vitamine C nyinshi kurusha pome y'umutuku. Kandi nanone pome y'umutuku igira isukari nyinshi kurusha iriya y'icyatsi. Ikindi wenda twamenya kuri pome ni uko pome ifasha abarwayi ba diyabete cyane, kuko igira isukari ku buryo ubutabire bwayo bukoze ku buryo bwinjira mu mubiri, no bwinjira muri selile zishinzwe kurangiza igogora ry'amasukari, idakeneye ko insuline izamo. Niyo mpamvu ari urubuto abadiyabetike bakenera cyane. Bamwe barayitinya bavuga ngo irimo isukari, ariko ni urubuto rwiza rw'abadiyabetike. Hari ikibazo nari mfite, bavuga ko icyayi tevere ko ari nziza nayo mu gukomeza ubudahangarwa bw'umubiri. Nibyo teveri ibamo, ariko akenshi burya nanone kuvuga teveri ni nziza biterwa n'uburyo yahinzwemo. Akenshi teveri ziri biyo cyangwa zahinzwe mu buryo bw'umwimerere, n'ikigega cy'ibintu byinshi bifite akamaro ku mubiri w'umuntu. Teveri rero nayo iri mu binyobwa nabyo bitoranywa mu gihe umubiri wacu usatiriwe cyangwa se mu bihe bikomeye byawo, cyaba ari ikinyobwa cyo gukoresha, ndetse no mu rwego rwo kwirinda ntitukinywere yuko hari ibibazo ku mubiri, ahubwo tukagikoresha mu muco wacu nko kwirinda. Ariko nuko bimeze bityo, hari abatemerewe gukoresha teveri, ntabwo ari abantu bose. Atevere ku bantu bagira nemi ibamo ibinyabutabire byo bita litani, mu maferi itanyurwa. Abantu bafite umuvuduko munini w'amaraso, harimo igice kinini cy'abantu cyarenga 90%. Iyo bakoresheje teveri umuvuduko wabo ukomeza kuzamuka, kuko muri teveri habamo kafeine. Hari n'abandi igice gitoya bitagira icyo bitwara. Ni ukuvuga ariko muri rusange inama itangwa ni uko abantu bafite umuvuduko munini w'amaraso bitwararika gukoresha teveri, ariko abandi bantu muri rusange ni byiza ko bayikoresha. Kandi kumenya nanone ubwiza bw'icyayi nanone n'ikindi kintu, nujya ku isoko uhitamo teveri iri organique cyangwa se yahinzwe mu buryo bw'umwimerere. Ndetse mu bintu by'imbuto ko baratubwira ko muri nyine po ya oranje cyangwa y'indimu cyangwa imyembe, kuri henshi navuga mu rwego rw'ubudahangarwa bw'umubiri, twavuga ko habamo intungamubiri nyinshi cyane. Washyiramo iriya po cyangwa nibyo ko ziriya girine akenshi ziba zifite mu gace kazo k'inyuma harimo intungamubiri nyinshi, akenshi zigira uruhare mu kurinda no gukumira kanseri. Nubwo n'imbere biba birimo, ariko pariti nini y'inyuma niho biba biri cyane. Ariko nyine murabizi ko iyo turi kurya niyo pariti ya mbere tubanza kujugunya. Ntabwo ariko byagombye kuba bimeze, ariko aho bibaye byiza umuntu yabikoresha byose. Ariko igituma abantu buri gihe babikuraho, hari wenda ayo mavuta, ariko nanone hari no kuba umuntu atizeye ubuziranenge bwakira igishuko kinini. Igihe cyose waba wizeye urubuto rwawe ko warusaruye cyangwa se uko rwahinzwe mu buryo bw'organike, ese niba barateye imiti baheruka kuyiteraho ryari, icyo gihe uba ushobora kurwoza neza. Akenshi biriya bisandimu ubona ko igishishwa cy'inyuma haba harimo utuntu dusa n'utwinjiyemo. Akenshi ni byiza kukogesha na borosi kugira ngo imyanda yose ishiremo. Hanyuma rwose bibaye byiza umuntu yabikoresha pariti zose nta na kimwe gitakaye. Ariko kubera ikibazo cya taransiporo, usanga bateyeho imiti ituma biriya biribwa bitangirika muri taransiporo. Nka pome iteka muyibona rwose ireba neza, ukibaza se urubuto rumara ukwezi mu isoko rwicaye neza rwitonze rutanambye, buriya biba byagenze ni ya miti y'ubutabire baba bashyizeho, ya miti bapurizaho mbere y'uko bayikondisiyona, hanyuma bikarinda
bikarinda ruriya rubuto kwangirika. Ibyo rero nabyo bigira icyo bita toxicité hepatique. Iriya miti kuyikoresha ugufata kariya gashishwa k'inyuma n'ubundi ukagakoresha, kandi harimo n'iriya miti uko ugenda ubikoresha inshuro nyinshi, byari inama mu isoko. Ni ukuvuga ngo ibyo wumvaga kuri gushaka nk'intungamubiri ahubwo bya binyabutabire byarangije bibyangije. Ibyiza rero inama tugirwa ni igihe cyose utizeye ibintu ugiye kurya, niba atari wabyihingiye, niba utarabikuye ahantu uzi ko bahinga mu buryo bwiza bitwararika ibyo bintu, kuko icyo kintu mu Rwanda turagikeneye. Dukwiye kugira indiferanse igaragara, ukamenya ngo uyu muhinzi ahinga ibintu akoresheje, ubona no kubivuga bisa hari nk'icyaha. Ntabwo numva iyo myumvire ahantu iri. Iyo ugeze ahandi mu bihugu byateye imbere urabibona ko n'ibihingwa bagurisha cyangwa imyaka bagurisha iba imaritseho ko ifite ituruka ku buhinzi bw'umwimerere, iyindi ituruka ku buhinzi nanone burimo biriya byose. Kandi nanone nubwo iyo myumvire yacu iri kugenda ihinduka muri ubwo buryo, umuntu wese yagiye ku isoko agenda ashaka indimu z'umwimerere, ashaka amoranje y'umwimerere, imyumbati y'umwimerere, azayikura hehe? Ayifuke abantu bamenya, abantu bari muri filiyeri y'ubuhinzi bw'imboga, bw'imbuto, bamenya kuvuga bati turi guhinga umwimerere, kandi koko hakaba ari byo batabeshye. Niba uvuga uti ndi guhinga mu buhinzi burimo agriculture yawe iri mareshere yo gushora ku isoko ku bantu bose, nanone uba uhagaze kuri icyo gihande, abantu bamenya aho bahahira ibintu by'umwimerere. Ariko ubu ngubu biracyavanze. Ku bw'ibyo rero ntabwo nakubwira ngo ry'umwembe, hari n'igihe ibyo izo produits zumva zihumuraho, ukabigura wumva zihumuraho, cyangwa waba ujya ukumva ntabwo ari umwembe usanzwe. Ntabwo nakugira inama yo kurya umwembe uryanye n'agashishwa k'inyuma, usironza utazi ibyo bintu by'ayo makuru. None se inama mwagira abacuruzi cyangwa abo bahinga kugira bashobore gutanga ibyo ibimaze uwo mwanya mwavuze, twaba twizeye ko izo pesticide zavuyeho, bashyiraho uwo mwanya kugira pesticide iveho wabungana gute? Kuko twebwe nk'abantu babikonsoma ntabwo twabimenye, ahubwo abacuruzi cyangwa abahinzi. Ni ukuvuga buri bwoko bwa pesticide buba bwanditseho igihe umuhinzi agomba kubusiriva ateye kugira ngo ashobore gusarura. Ni ukuvuga ngo iminsi zo kubabyita periyode dore manase, ni ukuvuga ngo niba nateye umuti w'uyu bwoko, kuko ari iriya miti iratandukanye, hari itindamo hari n'ivamo. Ni ukuvuga ngo biba biriho akenshi usanga ari iminsi 14 uhereye igihe umuhinzi yatereye umuti, nk'urugero ku nyanya zeze, uhereye icyo gihe yagombye gutegereza iminsi 14 kugira ngo asarure. Ariko hari n'igihe barara bateyeho n'abitiyoda kuri dodo, ugasanga igitondo hari bazimye mu isoko baba bakiri gutera umuti. Ni ibintu bikomeye. Inyanya baba bari kuzicocagiraho ditani. Ni ukuvuga rero abantu bacu bashinzwe ubuhinzi, nibyo rwose turashima leta yacu ko ubuhinzi yabushyizemo imbaraga n'imyumvire abantu bari bafite ku murimo wo guhinga, nawe ukagenda uhinduka. Ariko ko ubuhinzi buba porofesiyoneri, bukorwa kinyamwuga. Abahinzi biyemeje guhinga bagahabwa amakuru akwiriye kugira ngo batuzanire ibiryo ku isoko bitari uburozi. Umuntu aravuga ati iyo agashishwa kariho ni sawa, nibyo koko, ariko nanone ni iki kiye muri kariya gashishwa? Abahinzi bacu nibamara kugera kuri iriya matirite, njyewe nkurikije uko abahinzi bacu muri rusange babizi, nta muntu nagira inama yo kuvuga ngo agenda arya imyembe iriho cyangwa inyanya zijyane n'ibishishwa byazo. N'indimu rwose nta makuru bifiteho, byaba byiza yuko nta makuru bifiteho, waba byiza ko wirinda muri ubwo buryo. None ayo makuru bayasanga ku mapake y'iyo miti, cyangwa bategereza nk'amasaha 24? Abakonsomateri b'ubundi, igituma umukonsomateri amenya amakuru ku biryo bye ni ibihe? Ni umuhinzi daboro
uriya mucuruzi ajya kugurira. Harimo urugero abantu ba Firilepo bakubwira ko bagemurirwa n'abantu b'abafurere bo muri Kisaro, sibyo? Abo bafurere bakaba bazwiho ko bahinga ibintu by'umwimerere. Umuntu wese ajya muri Firilepo afite icyo cyizere cy'uko ibintu by'abafurere bo muri Kisaro bafite ibiribwa byiza. Ushobora no kumenya ngo abantu b'Irurindo ukumva ngo bazana ibintu by'umwimerere. Imyumbati ya hano ni umwimerere. Ufite umuhinzi niwe muntu wa mbere wo guha amakuru uwagurishaho n'uwagurishaho nawe akayaduha. Ariko ubundi ibiribwa byagombye kuba bifiteho izo etikete y'uko biri iby'umwimerere cyangwa se atari umwimerere. Kandi koko ubikora birasaba kuzamura imyumvire ku mpande zombi, kuko n'umucuruzi arakubeshya kugira ngo ugure. Umuntu wese azi ko ikintu cy'umwimerere kigize gute gihenda ari icy'agaciro kandi ari byiza. Uzarebe igi rya inkoko ya pondeze n'igi ry'irinyarwanda. Irinyarwanda rifite igiciro kinini kurusha ipondeze. Ntekereza ko hari wenda no muri iki kiganiro abantu babonamo opportunity. Umuntu ushobora kujya mu buhinzi bw'umwimerere afite amahirwe menshi yo kubona abantu bamugurira. Ariko nanone bakavuga bati se ikirere cyarahindutse, ibintu byaracitse, ariko ibyo bintu biba bishoboka nuko ubigerageza. N'amapesticide y'umwimerere cyangwa se imiti yica udukoko y'umwimerere nayo irahari. Mu byo twita tubercule ni ibihe byaba birimo bifasha ubudahangarwa bw'umubiri? Ibinyabijumba kuri ubu ngubu abantu basaba, ariko nicyo gihingwa cyane kiribwa mu Rwanda, basaba ibirayi bisanzwe, bagasaba ibijumba, amateke yarabuze, ibikoro biboneka ku wa gatandatu kugera mu kwa munani, nabwo byatangiye guhundura bikongera kubona undi mwaka, kuko nta buri dufite kumenya abantu babikeneye ngo duteganye amasitoke tunabikonserve kugeza kuri twabitanga umwaka wose. Ibindi binyabijumba ibikoro n'amateke, ibirayi n'ibijumba n'imyumbati, ariko ntabwo tumenya ngo ni bande babikeneye bingana bite. Kubera iyo mpamvu rero bigatuma tudashobora kubwira abahinzi baduhingire ibishobora kugaburira imijyi yacu cyangwa abaturage bacu bihagije, kuko ugera mu isoko rimwe na rimwe ukabibura n'ibyo gutanga ntubibone kandi ari umuntu cyangwa bibaye gusabye. Wenda nkoze follow up kuri ibyo ngibyo, nk'uko twagiye tuvuga ku bindi bintu, wenda Anastasie batubwiraho ntabwo ari abantu bose bitewe n'imiterere y'igifu n'uburyo umubiri umeze, ntabwo ari abantu bose barya imyumbati, ntabwo ari abantu bose bagomba kurya ibikoro, wenda abantu bose baragomba kubirya. Biteye gute se kugira ngo tubashe kugira ngo tubone amakuru mazima? Agarutse kuri icyo kibazo, ibinyabijumba bishobora kongera ubudahangarwa. Ntabwo ibinyabijumba byinshi ntabwo biri mu rwego rw'ibiryo byongera ubudahangarwa. Bifite nabyo ibindi bimaze kuduha gutera imbaraga, gutera ubushyuhe mu mubiri. Aho hantu akenshi niho bihagaze, cyane cyane mu ibinyabutabire bibigize muri rusange. Usanga harimo ibinyamasukari, imyunyungugu itari myinshi cyane, n'amafibure atari menshi, ariko ntabwo ibinyabijumba bigaragara cyane mu biribwa byatoranyijwe mu bitwunganira mu kuzamura ibijumba by'umutuku biri fortified. Yego, ibyo ngibyo ni umwihariko. Donc les patates douces fortifiées zongerwamo vitamine A ku buryo bibasha kwintervena muri urwo rwego. N'imyumbati naho byigeze bibaho imyumbati y'umuhondo nayo yongerewemo intungamubiri ku buryo nayo yakontribuye, ariko ntabwo ari byinshi cyane ku isoko. Bitakozwe gutyo ngo byongererwe intungamubiri, akenshi ntabwo ibinyabijumba biri cyane ku bintu twakwita baza dushaka kongera ubudahangarwa. Ikindi, ibintu bikize kuri poroteyine nabyo birakenewe mu budahangarwa, kuko mu kubaka ubudahangarwa ntabwo ari amavitamine gusa n'imyunyungugu bikenerwa, ahubwo n'amavuta, ahubwo hanakenerwa
n'ibyubaka umubiri byo kwa amaporoteyine nayo ariko akenshi iyo turi kuvuga ibiribwa byongera ubudahangarwa bw'umubiri ni cyane havugwamo imbuto, imboga, imbuto zigira amavuta n'imboga z'amakuriri y'icyatsi, umuhondo, umutuku cyane kuko nubwo ibiribwa bituruka ku nyamaswa murabona ko mu biribwa byose twaganiriyeho naho twavuze inyama nta biribwa cyane bituruka ku nyamaswa mwabonyemo byitabazwa mu kuzamura ubudahangarwa. Mu bintu bituruka ku nyamaswa bifatwa mu byatwunganira mu gihe kugira ngo twubake ubudahangarwa bwacu twirinda no mu gihe twagize ikibazo usangamo gusa yawurute nature. Yawurute nature akenshi iba imeze nk'ikivuguto ariko bongeramo icyo bita macrobiotique. Macrobiotique n'ubundi ni ubwoko bwa bagiteri bongeramo hanyuma bikongera ubushobozi bw'ariya mata. Wenda kubisobanura byaba ari ibintu birebire. Impamvu rero ibiribwa bituruka ku nyamaswa bitari kuri lisite yatumiwe ku bintu bizadufasha kurwanya kongera ubudahangarwa bw'umubiri wacu ni uko akenshi ibiribwa bituruka ku nyamaswa ahubwo bituma umubiri ugira fenomene ya inflammation. Kandi mu gihe dushaka kongera ubudahangarwa ntabwo dukeneye mekanisme ya inflammation. Niyo mpamvu buriya rero mu gihe abantu bari kuvura umuntu urwaye asima, umuntu urwaye inkorora, umuntu ufite ibibazo by'ubuhumekero, iyo ushaka ko akira neza uba wirinze ibiribwa bituruka ku nyamaswa. Muri rusange umuntu urwaye rwose umurinda ibintu byo ku nyamaswa waba umugiriye neza. Proteine zikava mu bintu byo bituruka ku bimera no kumenya kuzikoresha neza nabyo ni ikindi kintu nibyo birushaho kuba byiza. Burya hari igihe umurwayi wariye neza uko bikwiriye, ku barwayi bari muri kondisiyo zimwe umurwayi urya uko bikwiriye akira mbere cyane iyo wa wundi urya bya bindi byose atekereza ko ari byo byiza. None se isambaza n'indagara byavuyemo gute na za sardine ko byo tubisanga muri ibyo biribwa bizamura imiti? Yego, ari amafi matoya akenshi ntabwo agira amavuta menshi kandi mu bintu bibi byangiza ubudahangarwa bw'umubiri wacu harimo excede. Ntabwo rero bibifite cyane ku rwego rumwe n'inyama z'umutuku n'ibindi twirinda gukoresha bishobora kumanura ubudahangarwa bwacu. Habamo za omega, akenshi omega 3, 6, 9 zifasha cyane nanone mu kubaka ubudahangarwa bw'umubiri wacu. Wenda watubwira ku aliment supplémentaire cyangwa inyongeramirire yafasha ku mirire n'ibiribwa dusanzwe tubona. Hari igihe bibaho ko umubiri w'umuntu uba wagabanutse ubudahangarwa cyane, bwagabanutse cyane mu bihe by'uburwayi, bikaba ngombwa ko igipimo cy'ikinyabutabire runaka cyagabanutse cyane mu mubiri. Tuvuge n'urugero usanga nka feri yagabanutse cyane, vitamine D iri hasi cyane, zinc iri hasi cyane. Ibyo ni ibinyabutabire cyane biba mu gice cy'imyunyungugu cyangwa les sels minéraux bifasha cyane mu kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri wacu. Rero bikaba ngombwa ko abantu bashobora kwitabaza n'inyongeramirire kugira ngo babuzamure. Ariko inyongeramirire ntabwo zigomba gutangwa uko abantu biboneye. Musange umuntu mu muhanda akubwira ati dore magnesium kandi umuntu wese arayikeneye. Ibiryo dufite muri iki gihe nta magnesium irimo kubera bihingwa gutya, akakubwira ibintu byinshi ko akaba akugurishije magnesium. Mugahura n'undi vitamine D dore turayibuze ugasanga duhaye vitamine D. Bavuga ngo inyongeramirire zigomba gufatwa twamaze gukoresha ibizami byo kwa muganga bikagaragaza ko biriya bintu turi gukeka ko uburwayi runaka twarwaye bushobora kuba byaragabanutse. Icyo gihe rero iyo wapimishije ukabibona
uko zenke yawe ari nkeya feri yawe ari nkeya icyo gihe niwo ufata ya nyongeramirire ikungahaye kuri feri ukayifata nk'ikinini kugira ngo wongere ariko nanone bikagira igihe bimara ntabwo ari byo gufata ubuzima bwose hari ritime wabifataho wamara gupimisha ukabona ko cya gipimo cyagiye ku gipimo normale ukabona gukomeza alimentation yawe isanzwe muri ibyo bintu rero akenshi by'inyongeramirire bizamura ubudahangarwa harimo zenke harimo feri harimo ubutare bwa selenium harimo cuivre harimo magnesium hakabamo na vitamine D mu kongera ubudahangarwa ibyo ngibyo byitabwaho cyane vitamine D dushobora nanone no kuyibona muri kuriya kuntu umuntu ajya ku kazuba niba umuntu adashoboye kuba bamubwiye ko ari nkeya akenshi bamuha ibyo binini ariko ajya no ku zuba hagati ya 2 na 3 kugira ngo bitume imirasire y'izuba ibamo vitamine D yongera vitamine D yego kandi bikaranforsa absorption ya cyangwa se uburyo inyunyuzwa mu mubiri ibyo bintu rero nabyo hari igihe biba ngombwa ko abantu bakenera wenda muri iki gihe abantu bashobora kuba barafashe inyongeramirire cyane nanone iyo zibaye nyinshi nazo zitera ikibazo ibyo dusanga ku masoko bita flocon d'avoine biri mu iki ko nabyo tujya tubisanga kuri iyo liste y'ibiribwa bifasha mu kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri w'umuntu habamo cyane vitamine zo mu bwoko bwa B vitamine zo mu bwoko bwa B ndetse zikungahaye nanone no kuri magnesium nta gluten irimo flocon d'avoine nazo zigira gluten muri ino minsi ubudahangarwa bw'umubiri ukenewe kurusha ibindi bihe bishize murabona haje za covid abantu benshi maze kumva madame Anastasie bagenda bavuga yuko ari ukuja kugura whisky ugomba kuyifite mu nzu ku buryo yatwika covid ibyo bintu nibyo abantu benshi kandi kabisa ntabura uwiyumvamo aho ngaho nibyo koko muri ibi bihe aya makuru wumvise nanjye narayumvise abantu benshi bagize icyo bita abi cyangwa se gushayisha mu gihe cya covid ntabwo nzi icyaba cyarabibateye gusa iyo ubyumvishije wumva biri étrange donc ni ibishyitsi cyane kubyumva mu matwi y'umuntu akumva ko mu bihe bigoye ariho abantu banyweye inzoga nyinshi cyangwa se nyine akanywa whisky avuga ngo aratwika covid ntabwo numva iyo mekanisme abantu bumvaga ari iyihe ariko mu by'ukuri koko abantu banyweye inzoga cyane ariko icyo tugomba kumenya ni uko nubwo ubudahangarwa bwacu twabonye bwubaka nanone hari n'ibindi biba muri habitude zacu cyangwa mu mikorere yacu ya buri munsi bigabanyura ubudahangarwa aho ngaho navuga ko ziriya nzoga zirimo alcohol zigabanya ubudahangarwa ku mubiri w'umuntu ntabwo buzamuka hari n'ibindi byinshi kafe ikawa tuyinywa buri munsi kugira twahoze tubiganiraho mbere y'uko tutagira n'ikiganiro ahantu hose ku kazi usanga ufite ikawa abantu benshi nibyo ikawa bayikoresha abantu ku kazi cyangwa mbere yo kuva mu rugo tukaza kubona ikombe ka kafe ku buryo atakabonye rwose yahari imva n'akazi katashoboka nibyo byose ni bibi kandi byose ni byiza biterwa n'igihe cy'izigura ikawa kuyinywa buri munsi kuri akenshi ku bantu barengeje utuyiko akageza ku tuyiko 5 ku munsi ikawa nayo iri mu bintu bibangamira ubudahangarwa bwacu kuko nubwo uyinywa ukumva ufite imbaraga ariko bayita drogue addictive nayo ishobora gutera umubiri wacu kubata ubwonko bwacu kuko ikawa ituma imiyoboro y'amaraso yacu iba mitoya ni ukuvuga ngo ikabaho rétrécissement des artères ituma oxygene n'amaraso atembera mu bwonko atageramo uko bikwiriye kuriya kuntu abantu biyumva ko bafite imbaraga bikorwa n'ibinyabutabire bindi biba muri kafe
ibyo bintu babyita ko ni stimulation subjective, iragukangura ariko mu buryo bwo kukubeshya, ni nka drogue isa n'iguha imbaraga ariko mu by'ukuri ni za mbaraga ziza gushira nyuma y'igihe runaka. Ntabwo ari imbaraga zigira andirance nk'izo kuri tungurusumu cyangwa se za ginseng, ni imbaraga zikubeshya ziza no gushira iyo zishize nanone unanirwa kugira ikindi kintu ukora. Rero kafe iri mu bintu nabyo byirindwa igihe cyose ushaka kuba udahangarwa bw'umubiri wawe zawe. Hari nanone ibindi bintu bitandukanye dukunda gukoresha buri gihe nka ibintu by'amasukari cyane isukari y'umweru. Harimo mu binyamasukari dufata habamo amafanta, amalimonade atandukanye, za fanta, za sprite, za coca. Biriya binyobwa nabyo bigabanura ubudahangarwa bw'umubiri wacu, kuko akenshi kugira ngo umubiri uhangane nabyo ubashe kubikoresha biwusaba imbaraga nyinshi ku buryo ibyakabaye bidufasha kubaka umubiri ahubwo biri kugenda biguca intege. Ibindi tudakunze gukoresha hano cyane mu Rwanda ni ibyo bita fruit domaine. Abantu bagiye bajya mu bihugu bitandukanye byo muri Afurika y'Uburengerazuba bagiye babona ibintu byitwa crevette, bagiye babona languiste, les crabes. Akenshi les crabes ziba zifite na za languiste zigira amavuta menshi ku buryo ayo mavuta nayo atari amavuta meza, donc excès de graisse nayo iri mu bintu bibangamira kuzamuka ubudahangarwa bw'umubiri. Et puis les fruits de mer zigira amabacteri n'amavirusi menshi, rimwe na rimwe kuba abantu bataziteguye uko bikwiriye bikaba byongera ibyago by'ubirya cyane kuba yakwandura mu buryo bworoshye indwara zitandukanye. None twavuga imyitwarire twagenderaho yadufasha nayo guha imbaraga umubiri. Hari imyitwarire itandukanye nanone y'ubuzima bwa buri munsi ishobora gutuma ubudahangarwa bw'umubiri wacu bugabanuka. Harimo nko kuba abantu bakora akazi bicaye na nyuma yo kugakora n'ubundi bagakomeza kuba abantu bicaye ntibagire umwitozo ngororamubiri uwo ari wo wose bakora. Donc sédentarité igabanya ubudahangarwa bw'umubiri. Ikindi kandi na surentraînement cyangwa se gukora imyitozo ngororamubiri igihe kirekire cyane nabyo byangiza, donc bigabanya ubudahangarwa bw'umubiri wacu, bigabanya ubushobozi bw'umubiri mu gukora za lymphocytes zegerezanya mu gukora ubudahangarwa. Ibyo bintu rero abakora siporo n'abakora ibintu bose bagabanya ubushobozi bw'umubiri wabo. Ni byiza rero yuko abantu bamenyera activité physique kugira ngo babwongere. Iyindi myitwarire ndetse nayo yagaragaye muri Covid, abantu kuryama batinze, ni imyitwarire yangiza nanone ubudahangarwa bwacu, irabugabanya kuko nibura umuntu aba akwiye kuryama amasaha 8 ku manywa dukore kuko ni igihe cyo gukora, ariko nanone niba ijoro rigeze turyame turuhuke. Umuntu ntajye kuryama afite telefone ku umusego yicara ashikagurika, na bya bitotsi twitwa ko abantu basinziriye ariko ugasanga ni hafi ya nta, kuko mu bice gito cyitwa cycle du sommeil harimo ibice bitandukanye ibyo ubwonko buba buri gukora mu masaha runaka. Hari igihe rero mu masaha runaka wowe wamaze uba utararyama, hanyuma ukabura ya mahirwe yakakaza ubwonko bwawe bwagombaga kuba burimo gukora, ukagenda winjira mu bihe bitari byiza by'ubwonko bwawe. Habamo iyo usinziriye icyo bita gushyirwayo cyangwa light sleep, deep sleep. Hakabamo light sleep ahantu umuntu aba asinziriye ariko ashobora no kumva ibintu. Cya gihe cyo gushyirwayo cyangwa deep sleep niho ubwonko bwacu bukora imirimo ikomeye igenga ubuzima bwacu, isazura amaserire yangiritse,
kubika amakuru atandukanye bwiriwe bubona ku manywa ukayabika hahandi kure hatuma wibuka muri subconscious ya hafi subconscious ya kure aho hose ubwonko bwacu iyo turyamye buba bufite ibintu bitandukanye bugenda gukora rero iyo turyama nabi donc amasaha makeya ayo mahirwe turayagabanya na serire zacu zibuka akenshi zirushaho kugenda zigabanuka ugasanga umuntu aribagirwa afite imyaka 25 wamuha kuburuka akantu k'20 akagasubiramo inshuro nyinshi yagera imbere y'abantu ntashobore kugasubira ntabwo biba bisanzwe bigenda rero tugenda dupfa gahoro gahoro ntabwo ari ibintu bitwica uyu munsi bigabanya ubushobozi bw'umubiri wacu gahoro gahoro ikindi nanone mu myitwarire kuba umuntu stress umuntu ufite stress ishobora kuza tubigizemo uruhare cyangwa tutabigizemo ariko uko yabije kose dutegerezwaho kuyijera donc kubana guhangana nayo kandi tugahangana nayo neza ntitwangize mu gihe turi mu gihe cya covid abantu benshi bari muri risque zo kugira stress cyangwa se baranayifite kubera ibintu byabaye umuntu atakwirirwa asubiramo ni byiza rero ko abantu igihe bafite stress batazihererana igihe bafite ibibazo stress ni icy'ubundi ni igihe akenshi ibintu uri kubazwa umubiri wawe uri kukubaza cyangwa se umuryango kubaza cyangwa environment ikubaza biri superieur ya resources zawe icyo nicyo cyitwa stress hari igihe umuntu abwira nawe umuntu akamubwira ngo yamustresse ntabwo byari gustress ni igihe ubazwa ibintu birenze ibyo bintu rero ntekereza ko muri covid kubazwa ibirenze ubushobozi umuntu umwe muri twebwe ashobora kuba yarahuye nabyo wikwihererana bene ibyo bihe sanga umujyanama mu buzima bwo mu mutwe akugira inama ntiwumve ko umuntu ajya kumureba ari uko yatangiye gutoragura amashashi ku muhanda yavanye n'imyenda cyangwa agenda yirira yivugisha ntabwo ari cyo gihe cyo kujya kumureba burya biba byarenze gerageza gusanga uriya muntu akubwira umubwira uti ibihe byanjye bimereye gutya mbyitware mu aguha inama n'imirongo ngenderwaho ikagufasha kwambuka muri cya gihe stress imanura ubudahangarwa kudakora imyitozo ngororamubiri kudasinzira bihagije ni ibintu bimenasa notre système immunitaire